Ibisa nk'ibihishwe, yewe ndetse bisa nk'ibiteye urujijo mu byo tureba buri munsi, bifite ubusobanuro buzimije kandi biganisha ku gusingiza Sekibi, ariwe Satani. Uyu munsi naguzanye amwe mu mazina y'ibikorwa byitirirwa Satani mu buryo butaziguye ndetse bimusingiza, ariko mu buryo buhishwe, yewe butagaragara buri wese. Twese tukiri abana, nawe utarakunze Nickelodeon, ikaba chaîne filime na animation yakundwaga n'abana. Gusa ukurikiranye neza iby'iri jambo Nickelodeon, uricagaguye mu Kilatini Nickelodeon, bivuze "I don't care about God", Imana ntakimbwiye, yewe nta n'ikivuze. Ngiyo message ihishe inyuma y'ijambo Nickelodeon. Nickelodeon twese twakunze, ariko ubusobanuro bwayo bukaba buteye ubwoba, busa nk'ubuhakana Imana. Nickelodeon Evil Theory. Nyuma ya Nickelodeon, reka mbwire izina Balenciaga. Balenciaga benshi murayizi mu ruganda rwa fashion n'inkweto. Balenciaga abenshi murayizi, ndetse mutunze zimwe muri produit za Balenciaga. Gusa iyo ufashe ijambo Balenciaga ukarisengura, bibyara ibindi bitari byiza kubyumva. Balenciaga, ufashe bal ens aga mu Kilatini, bivuze Bal ni umwami. Bal mwese muramuzi muri Bibiliya, ikigirwamana Bal. Bivuze ko Balenciaga yerekeye, yewe ndetse isa nk'iramya cyangwa ivuga ibijyanye na Bal. Bal mwese murayizi nk'ikigirwamana. Ibi bivuze ko yewe twese dusa nkaho twakiriye iby'imyuka mibi yihishe. Balenciaga byerekeye kuri Bal nk'umwami w'abami, ariko Imana yo ubwayo yivugira yuko Imana ariyo Mana yonyine ikwiye gusengwa. Ariko si ni gute Balenciaga yaje kubyakira itya? Reka ajye kuri Disney Pictures. Disney izwi kuri filime animation, ndetse ikaba studio ikomeye ikora filime zitangaje ndetse zidasanzwe. Ariko iyo urebye muri logo ya Disney, iyo uyitegereje neza, usanga irimo umubare 666 yishushanyije muri logo ya Disney. Nanone iyo ukomeje mu nyandiko, mu ijambo Disney mu Kilatini, iyo ufashe dis na ni, bivuze "to the gods". Iri jambo Disney mu Kilatini uriciye, Disney bivuze "to the gods" cyangwa ku mamana menshi. Kandi tuzi ko Imana ubwayo yivugiye ko nta yindi mana iriho ndetse ikwiye kuramywa. Ese Disney yaba itandukira ku ijambo ry'Imana? Yego, niko biri nk'uko mbikubwiye aka kanya. Reka nsoreze kuri Monster Energy Drinks. Muzi logo ya Monster. Iyo urebye kuri Monster, ubona imirongo itatu ikora ma. Gusa iyi mirongo itatu ni gatandatu mu Giheburayo, niko yandikwa iyi gatandatu. Rero nk'uko tubona imirongo itatu bibyara gatandatu, eshatu mu Giheburayo zikaba eshatu mu Giheburayo, bikora gatandatu eshatu, ariyo logo ya Monster Energy. Ngerekereza kuri wa mubare udasanzwe wa 666. Ese ibi tubona bihure n'ukuri dukwiye kwizera? Ibyo tubona, twumva, twambara ndetse tureba, ibi byose bikwiye gusesengurwa. Njya gutegura iki gice ndi Shema Jean Luc. Mwakoze kunyumva no kunkurikirana.